Fata feri comedy twaye. Ushaka inywererano ziki? Inywererano se? Eh. Nizo tuzanywera naho nzaba najyanye. Muzanywera? Eh. None se nimba umugore afite byose, ntiwamubwira ati n'amasoda ndayakeneye, ibyo kunywa ni byose, ubundi akazana byose abifite? Araguhamagaye. Naho bari kumama. Oya. Arere, ubwo rero ushaka kugenda ubeshye, aguhamagara byahere. Ariko rero Ay, oya. Uriya mukobwa afite amafaranga n'agafaranga. Arayafite. Uzi ko yambwiye ngo nanjye yangura? Eh, yakugura. Niba N'ubundi nimba agiye niba kugushaka azangura akanjyana muri nimba agiye Amerika. kugushaka, n'ubundi azaba akuguze. Ah, ese ntabwo Ubu none se ubu ubundi numva kuvuga ni vuba aha ngaha. Ku wa gatandatu. Eh, Imana yanjye irayikwemereye, ariko umunsi nugera nzayibura. Ubwo tuzayibona ku wa kangahe? Eh, nzayibona umunsi w'ubukwe bwawe. Umunsi w'ubukwe. Eh, ariko Ubwo isaha neza neza nigera muri ku rusengero, Eh. nzahita nyibura, sinzi ahantu nanjye izahita. Isaha uzaba uyifite izaba ari sangahe? Nzaba nyifite. Eh. Eh, isaha yo sinayikubwira. Ubwo ntareba iyo saha uzayibonera. Eh. Ubwo bukwe nicyo gihe buzabera. None se ubwo amafaranga yanjye nataboneka, ntabwo ubukwe bwawe buzaba? Nuyabona saa 4 buzaba saa 4. Eh. Nuyabona saa 12 ni saa 12, na saa 6 z'ijoro buraba. Eh, hariya Kigali ku Kijumba Shop, hajya ni ku Eh, mu Kijumba. Kigali ho ni mu mujyi rwose. Hariya Niyo yaba saa 9 mukora ubukwe bigakunda, Eh, kuko aba ari nko ku manywa. Hamwe haba hari amatara badutse gutyo ku bibambasi. Eh. Bagenda basunika gutyo, basunika. Basunika. Basunika, basunika. Sha, wahuye n'umukobwa aragusaza. Akora mukobwa ni Komero ukaba wari utuje, wahise usara. Yewe we, ntabwo ubizi. Eh. Ujya undeka, ni njyewe ubizi. None se ni mwiza koko? Urabona utazahomba. Kamwereka ifoto ye. Ifoto gusa? Hajyamo amafoto, yego. Itonde. Eh. Nabyo. Njyewe umukobwa wagutomboye, ubwo niya i Kigali n'ukuntu nzi ko hariyo abantu bameze neza, abasore beza, nkaba mbona wowe Reba nk'aka gafoto. Yampaye. Urareba adatwika? Aratwika nyine. Aha yanyoreje cyagiye kuri fibi, kuri Facebook. Eh, mwahuriye kuri Facebook? Kuri Facebook. Niho mwahuriye? Kuri Facebook, kuri Facebook. Igitabo cy'amasura mu Kinyarwanda. Ku gitabo cy'amasura. Cy'amasura. Eh. Bahita kuri Facebook, kuri face. Avuga neza, ndabizi uzi kuvuga Ikinyarwanda cyangwa n'icyongereza, nubwo atari wenda Facebook, nubwo atari Icyongereza bakita Nubwo atari Ikinyarwanda. Umva, ceceka, you go and night. Umva. Eh, Umva, mu kanya ngewe nje umbwira ukuntu ngo uzamanekaga akaboko ako. Wewe uduhaye Urasubiriye. Wavugaga ngo wowe Sadi. Byiringiro Sadi. Eh. Nemejwe yuko uyu mukobwa Utemejwe. Batamatiye. Eh, bataguhatirije. Ko uyu mukobwa nzamukunda kugeza mpfuye. Nantera icyuma nziyahura, nampa uburozi nzabunywa. Oya, nzabusangira. Muri izo ndahiro ntabwo ibyo biba birimo, ibyo ntabwo biba birimo. Nta nkubita nzaryama. Ahubwo wowe urarahira uvuga ngo ngewe runaka, sibyo? Ariko reka tujye tuganira. Eh. Kuko nawe numvishe bambwira ngo wakoze ubukwe ejo bundi. Ubukwe? Eh. Eh. Rwose wewe byaba byagenze ute gukubita akabariro ubona ariho neza? Ah, aya ni amabanga y'abantu, nawe numara kubimenya ayo mabanga uzavumbura. Ahubwo wowe ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu wabaza, sibyo? Umva se, ubwo ni ubwenge bw'umuntu ku giti cye iyo bahuye ari babiri, sibyo? Babiri. Ni ukuvuga ngo ubwo bwenge buhita buziraho uwo munsi muri kumwe. Ntureba. Noneho iyo umaze kubumenya, ibyo wiyumvishaga byose birarangira, noneho bugahita buvuga ako kanya. Noneho rero njyewe icyo ndi kubona hano, nibyo koko uri gutegura ubukwe, bagiye kugushaka. Excuse me, boss. You have a text message.